Ubundi uriheha, ujyana amazi muri toilette? Maze ubundi rero Ujyana amazi muri toilette? Kanyombya. Nangwa urayanywa gusa? Mba manze nkubwire uko ukwiye kwitwara. Umusaza ni mubi sana. Dore. Kandi Ntukabwire umuntu ugusumba ugusumba amagambo nk'ago Ni ngago. muremure nangwa nijye muremure? Tega amatwi wumve, wumve. Nubwo twashyira ibintu byacu ku munzani, si watusha. Ushobora kuba ufite binini. Ca bugufi rero. Hey, ibintu byo kubwejagura. Aba ngaba nibo ba bandi barwara bya bindi bita prostate mu Gifaransa. Twebwe tubabaye mu mujyi, mukarwara imisuha. Nta misuha ufite, muzehe. Nta misuha. Ariko Kanyombya. Ubwo bashyira ku munzani, ibyo bintu bavuga byo ku munzani ni nini ile? Ni ugupima iki? Gupima imisuha Ariko uzi ko Kanyombya buriya Nibakubwiye. Nibwo nkubonye. Barakumbaniye. Ahubwo uzi ko muri filimi ugaragaraga nk'umuntu. Noneho ubu nagaragaye nk'umuzimu. Nuko nasengewe. Wasengeye Imana irabeshyerwa. Ni nka kwa kundi bavuga ngo rero ngo Satani niyo yanyoheje. Dore kera tukirangiza intambara ya Shikaramu Manibu, hari aho twageze muri yiga turi kwiga ibyari byitwa biology. Hari igihe rero Siyansi ijyanye na Kwiga kuri skeleton. Skeleton. Igishushanyo cya skeleton. Ijyanye n'amagufwa. Nk'uko na ubu Kugira ngo ubu naba ameze uku, nta mubiri guri, hari amagufa. Mbese uzarebe nk'urutirigongo rw'isamaki, umubiri ba Ubyibushye nk'iri koti ryawe. Kwirirwa weho urifotoza ni iby'ubwende uje Kuvuga ngo ushatse kuvuga ko Kanyombya haramutse habayeho gushakisha ifoto y'abantu bafite imirire mibi Wamusangamo. Washaka. Ah, urabeshya. Kwirirwa barabyandika se si ugupfusha ubusikaramu, ni ibizwi. Ubusikaramu, yavuze ngo yabuye intambara ya sikaramu, ngo ni ugupfusha ubusikaramu. Ndakubwira. Dore igitagangurirwa yawe, ariko mani aha niho unzanye. Oya, hari abantu bambwiye ngo uzaguhuze nawe none. Ati wagiye urampuza n'abantu bazima koko, Manibu. Kuko bita abantu we. We. Uyu mwana haramu. Kanyo, itonde. Ni umwana unapigana na fimbo. Urebye nabi nakubyagiza. Unapigaga fimbo hata fimbo we, mzee. Si ubundi ubu nafata hehe? Wabubyagiza. Angalia. Eh. Iko ibi biri kunuka, ariko ni ibiki? Ni mufuzi, ni nini? Uranuka umubiri wose ubiye. Ni ile bintu akupeleka kwa muganga, ibi bintu utajya Wareka kubicurikara. Ibiki? Ko ndi kubona umerewe neza n'impumuro ya nzicura iyongera. Oh, Kristo. Imyaka 2 mu zo gupfa wari ufite. Mutabare. Niko. Uranuka Ngo Kanyombya gafite imyaka 2. Dore. Uranuka kaga. Ahubwo cyo gifoto ifotoze da, ubu wageze mu ijoro kubura kumwe na Geregwari. Kuki kiri